Match uko nyibonye ntago twishimye nk'abafana ba Bugesera nk'uko bibatubwiye numuhoriga wa Bugesera FC ariko nkaba ndi numufana uhagarariye abandi mu byukuri ntago twishimye impamvu tutishimye no kuvuga ngo umutoza ibyo akoze na ziramvugo ziwe ashyizemo ntago twishimye aya manotera yacu ntago twagombaga gutsinda ngo twongere abakinnyi 9 ubatsindana ibitego 2 bura ntago dutsinze ariko turababaye nk'umufana uhagarariye abandi icyo nababwira cyo yenda na manota ngahe tubura kugira ngo tutazamanuka gusa ntago twamanuka icyo nizeza abafana ba Bugesera ntago tuzamanuka ariko gusa turababaye pe mu byumve turababaye turaye nabi tutishimye abantu bose uvuye ruhuha uvuye hehe iyi pasika tuiriye na birambabaje birambabaje inota rimwe ntago ninsimije hano kuri stade yacu nje bitewe n'imirenge nazengurutse mbwira abaturage ngo mace n'ubuntu uno munsi ni pasika manota turayafite cyogoza erajeho ntago yanenguye igitego yakibonye uramukinnyi wacu rwose ndamushimira imana izamu umugisha urani top scorer n'umu muri mikoro yanjye hano harimo eraja ko ari top scorer nenze ko ari butsinda bitatu bye ariko byanze nakara penalty bakama basa kitsinda n'undi akizitwa igikombe n'ubu ni ahandi ariko n'umuntu ikize kirahari amakipe asigaye turayatsinda kandi ibyo bavuga ngo tuzamanuka basubiza amezwe mu isaho n'ukuri sago turi kubesha cyangwa tuvuye bari abantu bavuga ngo tuzamanuka bari ibeshya yego dukubituye mu nguni pe ariko imana y'ubudasa iratuzi iratureba ikatumenya ntago tuzamanuka ndabikubwiye nk'umunyamakuru